Umuvugizi w'ikipe ya PK Kazungu, mbere na mbere tusangize ibyishimo byanyu cyangwa se by'ikipe ya PK mu gutwara igikombe cy'umwaka wa 2019-2020. Ibyishimo byo gutwara igikombe ni igikombe twatwaye tugikeneye kubera ko sezo ishize twitwaye nabi. Mu bikombe bibiri bikinirwa tubura igikombe na kimwe. Gutwara igikombe rero muri iyi sezo ya 2019-2020 ni byiza, ariko ntibyayabaye byiza ijana ku ijana kubera ko haje iki cyorezo cya COVID-19. Shampiyona ntiyakomeza, ariko twagombaga gusoza. Twari twarihaye intego yo gutwara igikombe tudatsinzwe, dushoboye no gutsinda imikino myinshi, ariko kubera ko shampiyona itakomeje bitashobotse gukomeza bakayisoza nta kundi. Ariko kuri twebwe icyo twagombaga gukora twaragikoze. Ku musaruro twabonye, ngira ngo buri muntu wese yarabibonye. Nibyo navuze nti ubuziki icya agaye inkara avuga ngo dore igicebe cyayo, ariko buri muntu wese yabonye ko apere iyi sezo yari ikomeye. Umuntu yavuga ngo ibanga ryari rihe nyuma yo kwirukana abakinnyi cyangwa se gusezerera abakinnyi bamwe mukazana abandi? Abakinnyi basezerewe kubera ko batatanze umusaruro. Narabivuze n'ubu mbisubiramo, niba umukinnyi ahemberwa igihe akaba atishyuza ikirarane cya prime, atishyuza umushahara, atishyuza recruitment, ntatanga umusaruro. Kandi noneho akaba abakinnyi benshi bakaba ari abakinnyi bakinaga mu kipe y'igihugu, n'uyu munsi baracyahamagarwa bamwe. Ni ukuvuga ngo ni ibintu bibiri. Niba batarasubiye inyuma icyo gihe, ni abakinnyi ushobora kuba utunze gusa ufite amazina ariko nta musaruro wabo. Ariko ubuyobozi rero bwabirebyeho buravuga ngo ntabwo bishoboka ko gutsindwa ni ibisanzwe, kubura igikombe ni ibisanzwe, kuko n'abandi dukina nabo baba bagishaka. Si n'ubwa mbere mukeba yaragitwaye, ariko agitwaye gute? Ubu si igikombe wari imbere uyobora amanota menshi, ubu si igikombe cy'amahoro ukuwemo na Rwamagana site yo mu cyiciro cya kabiri. Ni ukuvuga ngo hari ugutsindwa no gutsindwa bikabije. Iriya sezo rero ya 2018-2019 yari sezo yabaye mbi cyane ku ikipe nka APRFC, ku gitinyiro cyayo, ku ikipe ifite ibikombe byinshi mu gihugu. Nicyo cyagomba gukurikira rero. Icyagomba gukurikira no gusezerera abakinnyi benshi, ubuyobozi bugashaka ikipe y'abakinnyi bashobora kumva bakumvira, ishobora guhindura abatoza, ndetse no kugira no mu buyobozi. Wari umunyamabanga uhoraho buri munsi yavuyeho haza undi, Lieutenant Colonel Sekaramba wanakoze neza cyane. Navuga ngo iyi sezo buri muntu mu mwanya we yashoboye gukora neza. Ibyo ni byiza mwagezeho nk'ikipe ya APRFC. Hari ibyo ubona mwari mwifuje kuba mwageraho uyu mwaka w'imikino urangiye mutagezeho? Ibyo tutagezeho ni nk'ibyo nakubwiraga. Twagombaga ntabwo twari gusoreza ku mikino 23, twagombaga gukina imikino tukageza 30, imikino 7 tutakinnye. Twagombaga gukina tugatwara igikombe cy'amahoro, duheruka ibikombe 2014. Uyu ni umwaka wa gatandatu wa APRFC atwara ibikombe bibiri, atwara icya shampiyona n'icy'amahoro. Nicyo kintu navuga rero ko iyi sezo twagomba gutwara ibikombe bibiri mbere y'uko dusohokera igihugu mu marushanwa ya Sekafa. Kagame Cup nta gihindutse, ateganywa kazabera Dar es Salaam Tanzania, no gukina imikino ya CAF Champions League niba izaba, kugira ngo dushobore kugera mu matsinda. Nayo ni intego dufite nubwo tutarahagera, ariko Liverpool imaze imyaka 30 suko yanze igikombe cya shampiyona itagitwara, ariko buri mwaka ibigishaka. Ni ukuvuga ngo rero nubwo APR itaragera mu matsinda, ariko intego niyo kugera mu matsinda. Ni ukuvuga rero ngo twagombaga gusohokera igihugu tubanje gutwara ibikombe bibiri bikinirwa mu gihugu. Ubwo sinirwo mvuga ibibindi byo igikombe cy'ubutwari, ibyo bindi ni nkaho ntabivuze. Ariko buri gikombe gikinirwa mu Rwanda twiteguye kugitwara. Urebye abakinnyi mwazanye, hari bamwe mwakoresheje mu mikino, hari n'abandi batagiye bakoreshwa. Muri rusange urwego rw'abakinnyi muri uyu mwaka w'imikino bashya, bavuga ko bari ku ruhe rwego nk'ikipe muri rusange muvugira? Bari ku rwego rwo hejuru, kuko n'abakinnyi bitondewe, ntabwo ari za recruitment. N'uyu munsi urabona ko recruitment zirimo gukorwa, ariko hari aho wibaza ukavuga uti ubundi ikipe iguze uyu mukinnyi imukeneye cyangwa nuko iyindi mushaka? Kuko ubundi recruitment zikora ugura abakinnyi kubera umwanya ubakeneyeho. Niba ari umuzamu uramuzana kubera impamvu runaka. Abakinnyi twaguze ni abakinnyi ubuyobozi bwitondeye. Icya mbere ni abakinnyi bavuye mu makipe duhanganiye igikombe cya shampiyona.
ntabwo uzavuga ngo urashaka igikombe cya shampiyona yo gura abakinnyi muri za Musanze muri izi kipe zirwana no kutamanuka ngo urajya ushaka abakinnyi muri Marine kandi ushaka igikombe cya shampiyona. Igikombe cya shampiyona niba ugishaka gishake mu shaka abakinnyi mu makipe mu gihanganira. Iyi sezerishizi twaguze abakinnyi muri Rayon Sport, tubagura muri Kiyovu, tubagura muri Ice Kigali, tubagura muri Police, tubagura no muri Mukura. Ikipe eshanu kuko ikipe ishaka igikombe mu Rwanda cya shampiyona n'esheshatu. Izindi niyo babivuga mba numva ko bigoye, birashoboka ko ari ukubyifuza. Ariko iyo Mukura ivuze ngo ndashaka igikombe cya shampiyona ndabyemera, niyo itagitwara. Kiyovu ivuze ngo ndagishaka ndabyemera, kwegeze no kugitwara. Ice Kigali ntirigera igitwara na Police, ariko nabyo ndabyemera ko zigishaka kuko zibitwereka mu bikorwa. Uko bagura abakinnyi, uko bahindura abatoza. Uko bivuze rero muri iyi sezi ishize abakinnyi twaguze banako utarakoreshejwe utarabonye umwanya, ndumva ari umwe ari inkomezi ya Alexis ni utarabonye umwanya wo gukina, ariko suko yari umukinnyi udashoboye. Ni umukinnyi wari mu kipe ya Mukura yatwaye igikombe cy'amahoro. Nibyo nakubwiraga, n'abakinnyi twaguze niba navuga ngo nta gitutu, ariko twabyitondeye kuvuga ngo uyu mukinnyi akeneye kugurwa akaya muri ikipe. Urumva na nkomeze kudakora, dufite abakinnyi batandatu hagati bamahitamo nayo umutoza. Urumva ko yewe na Butera rusanzwe gukina nta mwanya yabonye uhagije wo gukina. Mushimye Imana Muhambe ni umukinnyi w'umuhanga, turamuzi muri Police, muri Ice Kigali, kuva ari muri Sec Academy, ni umukinnyi tuzi w'umuhanga, ariko nawe ntiyabonye umwanya wo gukina ijana ku ijana, cyane ko shampiyona yagiye gutangira afite imvune. Yewe kimwe na Nizeyimana Juma, ntabwo uyu munsi bavuga ngo Juma ngo ni umuswa, ntabwo ntigaragaje kubera ko umutoza yari mushya abakinnyi atabazi. Urumva rero uwari ufite imvune asa nkaho kuko umutoza abakinnyi bose atarabazi yakoresheje bazi ahita ashaka 11 babanzamo, bituma rero abo bandi nkubwira nubwo nkomeza atakoze, ariko na Medi ntiyakoze ijana ku ijana ngo tubyizi, na Butera ntiyakoze ijana ku ijana, ye na Nizeyimana Juma, kubera ko yewe mvuge na Prince, cyane ko umutoza yari afite abakinnyi bashya, ariko igitutu cyo gushaka igikombe cya shampiyona guhindagura ikipe kuri we byari bigoye. Twese Prince turamuzi ko ari umukinnyi ushoboye w'umuhanga, yewe na Placide. Ni ukuvuga ngo rero umutoza yarwanaga no kubona 11 azakinisha agatanga umusaruro, kuko ibyo yakora byose adatwaye igikombe cya shampiyona ntacyo yari kubarushiriza Lactico yasimbuye. Ni ukuvuga ngo rero abakinnyi twari dufite nta kibazo, bari abakinnyi beza bitandukanye na bya bindi by'uko uko bukeye shampiyona ijya gutangira, havugwa ko Aperi yasezerera abakinnyi beza izana bari ku rwego rwo hasi itatwara igikombe cya shampiyona. Abandi bati nta kipe yahinduye abakinnyi benshi ngo itware igikombe, ariko ndibuka 2004 Mourinho yajya muri Chelsea yasezerera abakinnyi hafi ya bose n'abasigaye barabatiza, agura ikipe nshya ya Claude Makélélé atwara shampiyona ashyizeho amateka mu Bwongereza, amanota 95 atarigeze abaho mu Bwongereza. Urumva rero kuba uri umutoza mushya n'abakinnyi bashya ntibivuze kutazatwara igikombe, ntabwo bishoboka rwose. Ndabizi ko na Gasogi uburyo irimo kubakwa, Kenisa arimo kuyubaka, ntabwo wamubwira ngo niba utatanze umusaruro ngo byagora ngo guhindura umutoza, ntabwo bishoboka. Ahubwo ugomba gutegura ikipe uko ubishaka n'uko byumva. Aperi rero yateguye ikipe uko ibyumva n'uko ibishaka, n'abatoza nabo bagaragaza ko bari ku rwego rwo hejuru. Ntabwo ari umusaruro watunguranye, ahubwo ni umusaruro navuga wateguwe, wavuye mu byateguwe. Shampiyona 2021 irimo irategurwa hirya no hino mu makipe, barimo baragura abandi barimo baragurishwa. Twavuga ngo ku ruhande rw'ikipe ya APR Football Club mwe muhagaze hehe? Ikipe ni ikibazo cyiza, kuko byamaze kuba umuco ko iyo shampiyona irangiye yuko ikipe ngo igomba kugura abakinnyi. Ubu ntawe gutangaza ko abakinnyi wenda bamwe mu bafana ba APR bashobora kuvuga ati ko twumva Kiyovu isinyisha, ko twumva Ice Kigali isinyisha, ko tutumva ikipe yacu, batwa twumva Police ko bukeye yaguze. Ariko ibi bintu byo kuba umuco kugura, ubundi uragura nde, ese kubera icyo ugura? Urumva byamaze kuba umuco ngo ikipe igomba kugura, niyaba ikomeye yatwaye igikombe ahubwo ngo iragura nde? Navuga ko se zishize twaguriye rimwe abakinnyi, kuko twaguze abakinnyi tunareba no ku myaka. Ntabwo ari byo byo kuvuga ngo uragura umukinnyi imwe uzagaragara mu mwaka umwe undi mwaka abe yasubiye hasi mu buri. Twaguze abakinnyi bashobora gukina seze eshanu cyangwa enye, kuko benshi ni batoya banje, abakinnyi dufite ni abakinnyi batoya. Ntabwo rero twaguze abakinnyi nk'abazongera kugura seze itaha, oya. Kandi n'umutoza arabyishimiye, aravuga ati abakinnyi mfite barahagije, kubera ko tutari dufite abakinnyi 30, twari dufite abakinnyi twateganyaga 25 mbere. Noneho Breze bigaragara ko abayobozi batamusezerera afite imvune ngo ajye muri Marine,
aravuga ati reka yongereho sezo yindi itaha wa 26 kongerwaho n'umwana ishimwe ni seti wa 27 ariko sugeraza kuvamo aratizwa hasigara abakinnyi 26 umutoza rero yifuje ko mu myanya ihariya kuzura 30 ari abakinnyi bato ari bakeneye nta mukinnyi mukuru niyo mpamvu utazumva ngo wapere ngurashaka umukinnyi ngo wa polisi ngo wa mukura bari oya n'abakinnyi batoya bashobora kuza mu ikipe bagakorana si urumva iyo umukinnyi ari mutoya nta nubwi uyu munsi urugero harushaho kwibagirwa kwibagirwa ko hari gre ngabo nziza gre ni umukinnyi uhari ariko ugomba kureba ko bakuru bakina buryo na Petrovic mugunga akizamuka yarabatuye umwana mutazamwica mu mutwe ntimumumvishe ko vuye mu ntare agiye guhita akina muri APR inkuru nabanze yicare arebe ko bakuru bakina noneho sezitaha nibwo uyu mwana azakoreshwa kandi agatanga umusaruro kandi koko byarabaye uyu munsi nta muntu ushidikanya ku bushobozi bwa mugunga hari match nyinshi twatsinze mugunga azasimbura abo bana rero coach yifuza bato bafite impano nabazaza bakigira kuri bakuru babo niyo atajya muri 18 niyo atakina sezo yose ariko kuri imyitozo n'abakuru abana nabo muri lokale buzima abakinnyi bakuru babayemo buriya tugira n'ikibazo cy'uko duterura umwana tugahita tumushaka mu musaruro wa munsi ariko ni burayi buriya nigeze kubaza nti kuki Rashford adakina cyane bati hari imyaka umukinnyi akina ubundi akabura bakamwicaza agahora iyo nyota avuga ati nk'ubu ngize amahirwe umutoza akanshyiramo iyo nyota rero iyo muhoramo buryo ngo nicyo kimutegura ariko iyo uhora umukinisha umupira we uracuyuka cyangwa se gira urabona nka kongore yazamutse ari umukinnyi mwiza bose bamushaka tuyishimire Eric tuyishimire Eric ariko uyu munsi bakubaje ati ni umukinnyi ku rwego ruhe ni urugero rwo ngo ndibuka ko yatejwe muri Marine na Basarehe warabyanga ati giye urwego rwanjye rurenze Marine urumva we yamaze kwiyumvamo ko ari umukinnyi ukomeye kandi atari byo umukinnyi ukomeye gute yavuye muri academy akinye sezimwe yisaba umukinnyi ukomeye abakinnyi bo barategurwa ntabwo basaba kubakinisha buri gihe nubwo tuba tubishaka nk'abafana nk'abayobozi kuki wa mwana atagiyemo urugero nk'ani seti si umwana wiga secondaire imyaka ye ni mike cyane urasa umukinnyi wo gukinisha buri munsi ni umukinnyi wo gusimbura ubundi akabura ejo abantu batazabipfa na adiri bati kuki atagikinisha wa mwana kandi ari umuhanga oya ntabwo abana bato bakinishwa buri munsi niyo mpamvu rero umutoza adiri akeneye abakinnyi bato ategura noneho mu myaka iri imbere bakazagirira umusaruro apeli kuko mu mupira w'ibihugu byateye imbere yewe ni wabo hakomoka muri Maroc ari burayi hakuriye mu Bubiligi ikipe irategurwa ntabwo ari ibintu byo gutomboza nibyo yaje ariko ikindi kintu nanone yatweretse namwe rabini mugomba guheraho no muri no mu byo musesengura iteka iyo umutoza abuze igikombe yihutira kudusobanura ko nuko yari mushya n'ikipe nshya n'abakinnyi benshi bashya adiri nta mukinnyi n'umwe yaguze kuko ndabyibuka ko hari umukinnyi umutoza watozaga yanga umuzahirwa munyizahera akibura igikombe yaravuze ngo nta bakinnyi naguze none bamuha uburenganzira bwo kugurira abakinnyi ariko na faza ritararangiye bari bamwirukanye ni ukuvuga ngo rero iki kintu cy'abatoza batubeshyeshya ngo nuko ntaguze abakinnyi nuko ntari imbaza adiri n'umushyitsi yaje hano mu Rwanda bwa mbere asanga ikipe yaraguzwe ariko atwaye igikombe adatsinzwe bisobanura ngo mu byo batubeshya kenshi ari niyo mpamvu nibukije na Mourinho 2004 yaje mu Bwongereza ari bwo bwa mbere ageze muri Premier League baranamubaza bati se ubuntu uzayitwara ko ari Manchester na Arsenal zisimburana ku gikombe arizo zigitwara aravuga ati gese naje kureba umwamikazi Queen Elizabeth kinji mu Bwongereza gutwara igikombe kandi aranyikora bishyira yatsinzwe umukino umwe wa Manchester City igitego cya penalty cyatsinzwe na Anelka bivuze ngo tujye tubeshwe n'abatoza ngo ikipe urabona ifite abakinnyi benshi ntabwo byashoboka adiri yagaragaje ko ibyo bintu bishoboka niba uri umutoza w'umuhanga toza abakinnyi utazi ubakuremo 11 ubakuremo umusaruro ndetse si n'umusaruro si nawo mpira wo gutomboza shyira imbere twirukanka apele agitsinda ibitego biremetse byateguwe guhera inyuma bivuze ngo rero uretse no gutwara igikombe cya shampiyona adiri hari nicyo yigishije mu mpira wacu kubijyanye n'abatoza kubijyanye n'abakinnyi uburyo ushobora kuzamura umukinnyi urwego rwe bukuru Christophe yavuye muri mukura hari ingingo avuga ko ari umukinnyi udashoboye ajya muri Lyon Sport tukabona simbura ariko adiri yatweretse ko hari ba bukuru benshi barenganiye mu makipe badakina cyane ko hari igihe hari n'amagambo rimwe na rimwe bajya baturogesha bati umukinnyi ntashoboye imyitozo nta mbaraga z'umubiri afite ariko ntabwo ari kujya kwasa inkwi iyo izo mbaraga hari igihe zikenerwa ariko ntabwo agiye kwasa inkwi ntabwo agiye
kudahira kera niho hasabaga abasore bafite imbaraga mu kudahira guterura igicu guterura ikintu kiremereye wenda ntabwo umupira ukeneye imbaraga nyinshi cyane ahubwo mbona kenshi ukeneye tekiniki ubuhanga noneho imbaraga nazo zikagira undi mwanya Adiri rero ntabwo yatwaye igikombe cya shampiyona gusa ahubwo yasize n'ubutumwa niyo yazaba birashoboka mu myaka irimo ntiwamenya hari n'igihe yabona amakipe akomeye wenda kurusha APR ariko n'igihe azaba adahari hari icyo tuzamwibukiraho tuzavuga ngo sezo ya 2019-2020 haje umutoza w'umunyamaroki aza mu Rwanda bwa mbere abakinnyi atabaza atazi shampiyona y'u Rwanda ariko ashobora gutsinda abatoza bose n'uwatatsinze baranganyije niyo kintu rero navuga ubutumwa yatweretse ntihazagira utsindwa ngo yitwaze ngo yewe nuko ikipe ntayiteguye nuko nari mfite abakinnyi bashya niho gashya navuga kabaye muri iyi sezo cyane kumwihariko w'umutoza hari ikintu cyiza yakoze cyangwa se yakuyeho izo mpaka zo kuvuga ngo ntibishoboka ko umutoza yatwara igikombe ikipe ifite abakinnyi benshi bashya nawe ari mushya kuba kinnyi yateguriye kuko urumva niyo bamenyereye hari igihe avuga ati sinabaguze ako nako kakazamo ariko nyamara ni Adiri utaraguze abakinnyi utarunabazi ni hari ingingo wabiguriye warusanzwe muri iyo shampiyona nirwo rugero kuko Rayon Sports yagize abatoza benshi basimburana ariko mvuga abo batoza babiri batangiye shampiyona kanayisoza ni Adiri utaraguze abakinnyi utaruzi na shampiyona y'u Rwanda ni hari ingingo wabiguriye warunasanzwe muri iyo shampiyona y'u Rwanda reba umusaruro wabo bombi uratandukanye kandi bakomoka mu ikipe zihembera igihe Polisi na APR buryo nizo kipe muri shampiyona ubuzima bwabo busa zose zihembera igihe nta yishyuza umushahara nta yishyuza ikirarane ubwo nicyo kintu navuga ngo gereranya abo batoza babiri umwe wiguriye abakinnyi n'undi utarabaguze usanga ko turabona mitandukaniro hanyuma tujye tumare amatsiko cyangwa se tubwire Sugira Ernest mwari mwaramutije muri ekipe ya Rayon Sport igihe mwari mwaramutije twamenye no kurangizanya n'uyu mwaka w'imikino wararangiye kuri Sugira Ernest harakurikiraho ikibazo kuri Sugira Ernest ntabwo sinamenye ntacyo ubuyobozi buratangaza ariko Sugira Ernest abantu batazabyitiranya bakagira ngo wenda Sugira Ernest yagiye muri Rayon Sport nk'igihano Sugira Ernest ni umukinnyi umwataka w'ikipe y'igihugu ni umukinnyi twese tuzi ubushobozi bwe kuba umutoza atamukeneye niyo mpamvu ubu ku mutoza yabone ko adashobora kumukoresha niyo mpamvu ubuyobozi bwicaye Rayon Sports yari yamusabye polisi iramusaba agasugira musaba ariko baricara bareba basanga ahantu akenewe hamugirira umumaro nawe akagirira umumaro ni ikipe ya Rayon Sports Sugira APR yamuguze avuye muri Congo ariko ni Sugira ukeneye gukina agasubira hanze ni nayo kintu navuga si Sugira wenyine buri mukinnyi wese na ba Mico na banda abigeze bakina hanze birashoboka ko bishobora kwangira ko Mico yageze yaravunika aragaruka ariko navuga ngo umukinnyi wese wigeze gukina hanze nagira inyota gusubirayo n'utarahageze nawe atekereza kujya gukina hanze Sugira rero yatijwe muri Rayon Sports kugira ngo akine ko bemeye ko ibyo yahabwaga muri APR bazabimuha ariko kuri situasiyo ihari muri Rayon Sports uyu munsi tubona ko abakinnyi bose barimo guhunga bagenda kubera kudahembwa kubera ko n'abemerewe recruitment batayihabwa turumva ko bamaze amezi ane badahembwa ntabwo ndamenya ko Sugira azaguma hariya birashoboka ko ashobora guhindura ikipe kuko ntabwo ubuyobozi bwamubwira ngo guma ahantu udahembwa niba adahembwa ntiyakina ko Sugira akeneye guhemberwa igihe akaba mu buzima bwiza bwa morali butuma akina ntabwo rero uyu munsi nakwizeza ngo Sugira azaguma muri Rayon Sports birashoboka ko yasubira muri AS Kigali n'urugero cyangwa indi kipe yabimukeneye yajyamo agahemberwa igihe kandi agatanga umusaruro aho kugira ngo aguma ahantu hasa nk'uwigunze ko n'uyu munsi sinzi ubuzima arimo nyuma y'uko abakinnyi bakinanaga bose barimo kugira mu makipe atandukanye n'abagihari nabo bivuga ngo umwanya wose bagenda simpamye ko Sugira uyu munsi ari mu mwanya mwiza wakina agatanga umusaruro abafana ubutumwa burabuhe kazu abafana turi mu gihe cy'uko imikino yarahagaritswe amarushanwa azongera mu kwezi kwa cyenda ariko imyitozo yemerewe gutangira mu kwezi kwa munani ariko mvuge ngo mu gihe amarushanwa azatangira mu kwezi kwa cyenda ndasaba ko abafana bazaba ari benshi bikubye inshuro ebyiri yabazaga cyangwa se bikubye n'eshatu kuko nagiye byagiye bigaragara ko match hari match ya peri kina abafana kari benshi cyane cyane zikomeye match zoroshye ukabona abafana babe bake icyo nasaba abafana bacu kuko icyo basabwa ni ukuba kuri match niwo musanzu wa mbere
n'abakinnyi iyo bababona nabo bibatera imbaraga. Ndasaba abafana bacu rero mu gihe shampiyona izaba isobokuwe mu kwezi kwa cyenda, ndumva ko ibyo ari byose niba nta gihindutse ndumva ibintu bizaba bimeze neza, kuko igihugu cyakoze ibintu byiza byo gukumira iki cyorezo mu buryo bwose bushoboka, ku buryo turashimye, ku buryo niba bikomeje bitya hari icyizere ko mu kwa cyenda dushobora kuzakina shampiyona neza, kubera ko niba birazwi ko iki cyorezo cyagiye kizanwa cyane n'abantu bava mu bihugu byo hanze. Niba tuzakina shampiyona rero nk'uko byari bisanzwe abafana bari mu kibuga, nasaba abafana ko baza ari benshi muri shampiyona n'isobukurwa, kandi muri iki gihe ntibakomeze ku ntibumva amagambo abayobya, ahubwo ntibakumva ibi, kuko harabatangiye bavuga ati APR yabuze ikipe zikomeye bakina, niyo mpamvu yatwaye igikombe n'andi magambo nk'ayo ngayo, cyangwa se ibyo nahereyeho mvuga nti byabaye umuco y'uko ikipe igomba kugura abakinnyi nabi idakeneye. Abafana nibabe umunsi ku wundi bakurikirana amakuru y'ikipe, dufite website nibyo ataza ashobora kubaza n'abashinzwe amakuru, ariko icyo nabararikira cyangwa nabateguza nuko shampiyona nisubukurwa bazaba ari benshi kuri matchi za APR, ariko none nabashimira kuko seze ebyiri zikurikiranye, nubwo umwaka ushize tutatwaye igikombe abafana bari benshi mu matchi zo mu ntara, iyi sezo abafana barigaragaje ko ari benshi mu matchi zo mu ntara kugera kuri matchi za kure, naho hagaragara ko ari kure hagiye hajya amabisi menshi. Ndashaka rero seze itaha ko bazarushaho.